Ndakibaza, ndinde? Koko ndinde? Ndinde ko ndora indeshyo ntagira ikindanga? Ndinde utagira indaro? Ndabaza umuzi w'ubizi neza, umaze umvira imuzingo umbwira uti: "Ndinde?" Ndinde? Ndinde ko ndeba uko nsa simbona isano? Ndinde utagira aho nisanga muri iri sambu? Ndinde ko ibyanjye byose byagizwe amabanga n'ubu? Koko ndinde? Ndinde? Ndinde koko bambi? Ngo i Kongo sindi umunyagihugu, ngo gahunda ni uko ubunyarwanda, ngo i Rwanda sindi umunyarwanda, ngo hoya rwose si kavukire. Imvune mfite yabuze icyunga, ni iyi nturo ntuye mu kirere mutagira isoko shinge. Nk'ubu rwose ndinde? Ndinde muri iyi sambu mburaniramo ndatsinda? Ndinde muri iyi si nagira aho nisanga? Cyokora hari abavandimwe numva banyita impunzi, ngo yewe iwacu sinaha, ngo n'ibyangombwa ndetse n'ibyabo, ngo nubwo twigana ntabwo dusa, ngo naho ntuye ni mu nkambi. Mbese mbaye nk'utagira umugambi. Mbese nk'ubu ndinde kure? Ndinde? Ndinde ko nabaye nk'ururi nanjye ngururi, niba narwo rwumva icyanga cy'ibyo nyirarwo ariye, naho njye ngo ndimburamukoro impabwa butamwana, ngenda ngo ndingende uko bashaka, yewe ngo nta bubasha n'ubushishozi bw'iri shyanga. Ndinde koko? Ndinde? Unyumva wese nansobanurire, kuko n'isura yanjye nta kintu ibwira. Abari no bose turasa. Cyokora ngo njye umutwe wanjye ni ubucencu, ngo amaguru yanjye ni uduce, ngo bucura wacu yaciyeho na mama umubyara yaciye umutwe. Mbega nk'ubu ndinde kuri iyi si? Ndinde kuri iyi si? Ndakibaza, ndinde? Ndinde utagira inturo, kugenda mbirusha amaguru ya sarwaya, ntaho ndamba nkorana ubusuhuke, isayi n'isirayeli ariyo sitansiga? Ndinde usabiriza simpazwe bigasa n'ubusambo? Ndinde kuko? Ndinde? Ndinde nkomoka muri esanzure, kagira ngo nisanzure bansanganize ibisongo? Ndinde? Nk'ubu rwose ndinde? Reba nk'ubu nabaye umwangavu, mburumburira maze ndabyara, kubw'ibyanjye biba ibyago, maze ubyemeye nkamuha ibyo ashaka, yewe n'abapapa babapasa ugume ndirimba y'indaro. Mbega nk'ubu ndinde muri iyi si? Ndinde ko bintera intimba n'imbeho? Nk'ubu koko ndinde? Ndinde? Ndinde utagira ubwema? Ndinde uhorana ikimwaro? Ndinde utakwivuga ibigwi mu gitaramo cy'abahizi? Ndinde utubura amaso ngo ndebane n'abandi? Ndinde ugenda n'ubu buboshye wacumuye ku mwami? Ndinde koko? Ndinde? Ndinde nduwahe ko njye bindenga? Nk'ubu rwose ndinde? Cyakora nawe numva banyita ikirara, ngo yewe ndara aho bwije ngeze. Nk'ubu rwose ndinde? Ngo yewe ndara aho bwira ageze, aho nciye hose maca bancunga ngo badahumbye gato gusa, gato gato, maze nkabacucura. Ndinde? Ndinde ko banyita impunzi? Ese ubundi impunzi ni iki? Nk'ubu rwose ndinde? Ndiki? Ndi hehe? Ninde koko bakobwa bakowe mwe? Ninde utamika uboshye ikibondo? Ninde utunzwe n'amazi aya mazima nazira icyanga? Ninde koko? Ndinde? Ninde wigize impamba nkabura icyarya? Ndinde komoka muri resanzure? Ndibaza, ndinde? Nk'ubu rwose ndinde? Reba nabaye umwari rwose, singira umwana gusa, rwose simbona ibyo nshaka. Umbaye hafi akampa 1000, ibyo ashaka mbimuha byose.